nkomeje kubasuhuza mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu amahoro y'Imana akomeze abe mu mutima y'abana b'Imana kuko ni umugabane wabo badashobora kwamburwa n'isi nicyo kintu dufite abisi badashobora gutunga ni amahoro Imana itanga twamaze kubona mu kanya twari turimo kureba kijyanye n'umuzuko niyo nubundi nicyo tugiye gukomeza igice cya mbere twabonye umuzuko wa mbere w'abana b'Imana w'abazaraga ubugingo buhoraho tugiye no kureba igice cya kabiri kivuga ku muzuko wa kabiri cyangwa se umunsi w'imperuka abantu benshi bategereje ndetse abantu bahora abanyedini mujye mbaba bakunda kuvuga abanyedini nuko ariho bakunda kuvuga ibyerekeranye n'Imana nyamara akabivuga bicuritse bakabivuga binyuranye nuko Bibiliya ibivuga ugasanga harimo koshya abantu kuzageza ku munsi w'imperuka bakarimbuka bari bazi yuko ngo bategereje Yesu Kristo nyamara Yesu Kristo yaraje abantu nibamwemere nimureke turebere hamwe umuzuko wa kabiri icyo uvuga twihute cyane umuzuko wa kabiri ni ukurimbuka ubundi umuzuko wa kabiri abazazuka umuzuko wa kabiri bazarimbuka wa muzuko abantu benshi bategereje wo ku munsi w'imperuka abantu bazarimbuka twihute turebe muri Yesaya igice ni cya 13 ku murongo wa 9 uko Yesaya yavuze uwo munsi w'imperuka Yesaya yaravuze ngo dore umunsi w'Uwiteka uraje uzazana uburakari bw'inkazi n'umujinya mwinshi uhindure igihugu imyirare urimbure n'abanyabyaha bo muri cyo bagishiremo uku nguku niko umuhanuzi Yesaya umwe mu bahanuzi bakuru yavuze iby'umunsi w'imperuka nta cyiza cy'umunsi w'imperuka waba witegura uko wakwitegura kose uko wakwitegura kose niba waramenye ukuri ugakomeza ugakora ibyaha niba waramenye ukuri ntupfe urupfu rwa mbere ntupfane na Kristo nguzukane na Kristo nk'uburiho uri kumwe na uri ubanyeho na Kristo utagikora imirimo wararuhukiye muri Kristo ari umwuka w'Imana usigaye akorera muri wowe Pawulo yigeze kuvuga ngo sije uriho ni Kristo uriho muri jyewe nibukira aho ngaho bakikubwira ngo urareka gukora ibi ngibi ngo hanyuma ngo Yesu nagaruka ngo natuhuka ku bicu ngo uzazuka n'ubutarapfa ngo uzahindurwa uko byazagenda kose ibyo waba warakoze byose niba utarigeze wakira ubutumwa bwiza niba utarigeze wakira umwuka wera cyangwa roho mutagatifu muri wowe ngo abe muri wowe ni ukuvuga ngo uzazukira gukorwa n'isoni umuzuko wa kabiri nta cyiza cyawo niko Yesaya yabivuze neza cyane abivuze neza cyane murongo wa 20 igice cya 13 murongo wa 9 ngo dore umunsi w'Uwiteka uraje uzazana uburakari bw'inkazi n'umujinya mwinshi uhindura igihugu imyirare urimbure n'abanyabyaha bo muri cyo bagishiremo iyo usomye muri Amosi tugende turebe muri Amosi ko we yabivuze Amosi igice ni cya 5 ku murongo wa 20
yaranditse ngo mbese umunsi w'Uwiteka ntuzaba ari umwijima atari umucyo ndetse ari umwijima w'icuraburindi utagira icyezezi. 21 twarawusomye ngo nanga ibirori byanyu, nanga ibirori byanyu ndabigaya kandi ntabwo nezezwa no guterana kwanyu kwera. Kwa guterana abandi bavuga ngo baterana guterana kwera, nyamara bategereje ngo imperuka, ngo barimo kwitegura imperuka batarigeze bapfa urupfu rwa mbere, bategereze bazuka, bataraba abana b'Imana, batarahabwa ubwiza, batarimbana na Kristo. Umurongo uguhera ku murongo wa 18 muri Amosi igice cya 5 aravuga ngo muzabona ishyano mwabifuza umunsi w'Uwiteka mwe. Mbese uwo munsi w'Uwiteka murawushakira iki? Uzaba ari umwijima si umucyo. Ni nk'umuntu uhunze intare agahura n'idubu, cyangwa ugiye mu nzu akegamiza ukuboko ku rusika inzoka ikamurya. Babandi bavuga ngo isi irabarambiye bagatangira kwifuza imperuka, babandi bavuga ngo iby'isi ngo isi irimo iragenda iba mbi, kuki iba mbi kandi muhari ko amadini yiyongera nyamara isi ikarushaho kuba mbi, ubuzima bukarushaho kubiha. Ni ukubera iki? Kuki mudatekereza kuri icyo ngicyo ahubwo mukifuza ngo imperuka, mukifuza ko ngo Yesu agaruka? Yesu nagaruka ku munsi w'imperuka, nta cyiza kiri mu munsi w'imperuka. Abazazuka ku munsi w'imperuka bose bazazukira gukorwa n'isoni. Abategereje kuzazuka ku munsi w'imperuka bazazukira gukorwa n'isoni, bazazukira kurimbuka. Murongo wa 18 tusubiremo, muzabona ishyano mwabifuza umunsi w'Uwiteka mwe. Mbese uwo munsi w'Uwiteka murawushakira iki? Uzaba ari umwijima si umucyo. Ni nk'umuntu uhunze intare agahura n'idubu, cyangwa ugiye mu nzu akegamiza ukuboko ku rusika inzoka ikamurya. Mbese umunsi w'Uwiteka ntuzaba ari umwijima atari umucyo, ndetse ari umwijima w'icuraburindi utagira icyezezi. 21 niho nyine ahita avuga ariya magambo ngo nanga ibirori byanyu, ngo n'Uwiteka urimo kwivuga nanga ibirori byanyu ndabigaya kandi ntabwo nezezwa no guterana kwanyu kwera. Naho mwantambira ibitambo byoswa mukantura amaturo y'amafu sinzabyemera, kandi sinzita ku bitambo byanyu by'uko ari amahoro by'amatungo yanyu abyibushye. Ibyo wakora byose utarigeze upfa urupfu rwa mbere, utarigeze upfira muri Kristo Yesu ngo uzukire muri Kristo Yesu, ubeho muri Kristo Yesu, ubeho udakikora ibyaha, nta kindi ugomba gutegereza nyine uno munsi w'imperuka. Uyu munsi w'imperuka rero nta kizo uzabazanira. Abaterana guterana kwera simbabujije mukomeze muterane guterana kwera rwose. Pawulo yaravuze ngo uko iyo minsi uwo munsi ugenda wegera ngo barusheho guterana, ariko muteranye mute? Abakobwa 10 bagiye gutegereza umukwe, bose 5 ari abapfu. Hari abantu batigeze bakira ubutumwa bwiza, abantu batigeze bapfana na Kristo ngo bazukane nawe umuzuko wa mbere. Abo ngabo bagereranywa n'abakobwa b'abapfu bategereje Yesu, bategereje umunsi w'imperuka. Ibintu byose imperuka iraje, mwitegure, imperuka nta kizi izazana. Uko kwitegura kwanyu ntacyo kumaze. Mwitunganye, mukore ibi n'ibi, mugire gutya na gutya, mwiyeze, mutambe, muhimane ibi n'ibi, mwiyegurire. Umva, ibyo ngibyo nta kintu bimaze, nta kintu bimaze.
ihute turimo turareba umuzuko wa kangahe umuzuko wa kabiri turimo turareba ibivuga ku muzuko wa kabiri turebe muri Yeremiya igice cya gatanu umurongo wa 31 turebe nicyo aho uko Yeremiya yabivuzeho gatanu 31 abahanuzi uduhere ku murongo wa 30 ikintu gitangaza kandi cyangwa urunuka cyabonetse mu gihugu abahanuzi bahanura ibinyoma abatambyi bategeka ko bategeka uko bishakiye abatambyi bategeka uko bishakiye kandi abantu banje bashima ko bagenza batyo ba ibintu by'Imana ahantu havugirwa ibintu byitwa iby'Imana mu madini ahantu hatandukanye abita abakozi b'Imana abantu bigize abakozi b'Imana s'il vous plaît abantu bigize abakozi b'Imana Bibiliya yigisha ko abizeye uwo mwana bahaye ubushobozi bwo kwitwa abana b'Imana nyamara hari abantu bigize abakozi b'Imana ku ngufu hari abantu bigize abahanuzi bakaza babeshyera Imana ibyo abahanuzi twarabibonye Yesu aravuze ngo amategeko n'abahanuzi byarangiranye na Yohana Umubatiza abantu batangira kubwirwa iby'ubutumwa bwiza nyamara ngo ikibabaje Yeremiya aravuze ngo abantu ibyo bintu barabishima kandi abantu banje bashima ko bagenza batyo bashima ko bagenza gutyo bakomeza kubiteguza ngo imperuka y'umunsi umunsi w'imperuka bakomeza kubiteguza kuzagera ku munsi w'imperuka umunsi w'imperuka nta cyiza cyawo tumaze kubona icyo Amos yabivuzeho tumaze kubona icyo Yesaya yabivuzeho nyamara Yeremiya we agaragaje yuko ikibabaje ari uko abo ngabo babashyira muri iyo mudu yo gutegereza umuzuko wa kabiri mukagenda mukwepa umuzuko wa mbere kubera ko ibyo babwira atari ubutumwa bwiza nyine muhora mutegereje umuzuko wa kabiri hahandi twabonye ko mu Baheburayo 10:26 Pawulo abwira Abaheburayo akababwira ngo umwanditsi w'Abaheburayo ntabwo nzi niba ari Pawulo umwanditsi w'Abaheburayo abwira Abaheburayo akababwira ngo iyo umaze kumenya ukuri ugakomeza gukora ibyaha nkana mu yandi magambo ugakomeza ukaba utandukanijwe n'Imana ugakomeza ukaba muri kiriya kintu cyo cy'ibyiza n'ibibi ugakomeza ukaberwa n'ubwo bwenge bw'ibyiza n'ibibi kureka gukora ibibi ugakora ibyiza ngo nta kindi ubutegereje ugomba gutegerezanya ugomba gutegereza umunsi w'Uwiteka ugomba gutegereza kucirwa w'Uwiteka ugomba gutegereza kurimbuka dusome ya Matayo 24:14 haravuga iki Matayo 24:14 haravuga ngo kandi ubu butumwa bwiza bw'ubwami buzigishwa mu isi yose ngo bube ubuhamya bwo guhamiriza amahanga yose nibwo imperuka izahera ko ize nta muntu n'umwe ufite urwitwazo ubutumwa bwiza bugomba kubwirwa abantu bose amahanga yose mu buryo bw'Imana kuko twabonye ko ubutumwa bwa marayika wa mbere Yohana mu byayisho avuga ngo mbona marayika aringanije aguruka aringanije ijuru agenda avuga ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'iteka ryose abubwira mu mahanga yose n'indimi zose ntago vugwa n'abantu ibyo abanyedini bavuga si ibyo biriya bintu amadini abantu bagira gutyo bagahanga idini bakaryita itorero
bakaryita amazina meza bakavugiramo amagambo meza ibyo bababwira si ubutumwa bwiza niba babiteguza imperuka izaza ubutumwa bwiza buvugwa mu mbaraga z'umwuka wera ubutumwa bwiza buvugwa mu mbaraga z'umwuka wera Imana ubwayo niyo yigisha abantu Imana ubwayo nigenderera abantu Yesu ubwe niwe uzenguruka mu bantu agenda akomanga utamuhakari bakikomereza wamuhakari bakinjira iwawe mugasangira twaye bibonye mu muzuko wa mbere ngo agenda zura sibyo yabwiye intumwa za Yohana umubatiza zigeneze mubwire ngo aba ngabapfuye barazuka abapfuye barazuka Yesu Kristo mu byamuzanye n'ukuzura ariko zura ababyemeye rero ubutumwa bw'ubwami byo ntawe butazageraho hanyuma ubutumwa bwiza ukabwakira ukabuzutse cyangwa ukareka ukwanga kubwakira ukikomereza ukibera mu nyigisho z'idini ukaza ugategereza imperuka ugategereza umuzuko wa kabiri mu rwambere rw'abakorinto igice cya 15 umurongo wa 24 haravuga ngo nibwo imperuka reka mbere ku 23 cyangwa se 22 nk'uko bose bokojwe gupfa na Adamu niko bose bazahindurwa bazima na Kristo urumva ariko umuntu wese mu mwanya we kuko ariko umuntu wese mu mwanya we ntabwo abantu bahindurwa bazima mu gikundi burimo reka tubisubiremo nkuko bose bakojwe gupfa na Adamu twese twapfuye kubera Adamu ntabwo dupfa rura rupfu bajyana abantu gushyingura rusororo n'ahandi nkuko bose bakojwe gupfa na Adamu niko bose bazahindurwa bazima na Kristo guhindurwa bazima na Kristo cyangwa se kuzuka kuzurwa na Kristo ariko umuntu wese mu mwanya we kuko Kristo ari we muganura maze hanyuma aba Kristo bakazabona kuzuka ubwo azaza nuvuga ngo Yesu Kristo iya kugezeho mu mwanya wawe we mfura yo kuzuka we muganura wo kuzuka nawe arakuzura iyo ubyemeye iyo umwakiriye 24 rero ngo nibwo imperuka izahera ko isohore ubwo azashyikiriza Imana ubwami ariyo data wa twese amaze gukuraho ingoma zose n'ubutware bwose n'imbaraga zose imperuka izaza buri muntu wese yaragezweho yaremeye kuzurwa na Kristo cyangwa akabyanga agakomeza akabaho uburyo bwe agakomeza agakizwa mu buryo bwe mu buryo yigishijwe n'idini rya ntugakora ibi ujye ukora ibi bwa bwenge bukomoka ku giti cy'ubwenge bumenyekanisha icyiza n'ikibi ntabwo ariko abantu bazuka twapfiye rimwe twese kubera icyaha cya Adamu amaso y'Imana umuntu utarazurwa na Kristo abapfuye utazutse umuzuko rero uzurwa utarazuwe na Kristo we mfura yo kuzuka ni ukuvuga ngo ategereza imperuka ategereza umuzuko wa kabiri arirwo ari buzahwana n'ubundi n'urupfu rwa kabiri kuko bazazuka bahite barimbuka reka dusome mu rwa kabiri rwa Korinto igice cya 10 ku murongo wa 17 kugeza kwa 18 17 aravuga ngo ahubwo uwirata ni yirata uwiteka kuko
uwiyogeza atari we ushimwa keretse uwo umwami wacu yogeza niwe ushimwa babandi birirwa biyogeza birirwa bahamagarira abantu kuza kureba ibyo bakora birirwa batubwira ibyo bakora ngo bakoze ibimana bafite amavuta bafite ibiki n'ibiki n'ibiki byose ndetse n'abayoboka bakazaza babirata ndetse bakazaza bahererekanya ayo makuru kanaka hari umuhanuza hanaha w'igitangaza nta gitangaza kibaho Yesaya rero hano baravuga ngo azitwa igitangaza Imana ishobora byose avuga Yesu Yesu niwe gitangaza abandi twese turi kimwe Yesu niwe mushumba Yesu aravuga ati nige mwugere mwiza nta mushumba wundi ubaho bariya bose biyita abashumba bariya bose biyita ibiki bariya bose biriya byose ni ukwiyogeza ahubwo wirata ni yirata uwiteka kuko uwiyogeza atari ushimwa keretse uwo umwami wacu yogeza niwe ushimwa cumi na rimwe umurongo wa cumi na kabiri ubwa kabiri bw'Abakorinto igice cya cumi na kimwe umurongo wa cumi na kabiri kugeza kwa cumi na gatanu cumi na rimwe kugeza kwa cumi na gatanu dusome haravuga ngo kuki nuko mweho ntabakunda bizimana ok cumi na kabiri ariko ibyo nkora nzakomereza kubikora kugira ngo nkure urwitwazo ku bashaka impamvu yo guhamya ko bameze nkatwe mu byo birata hanga Pawulo yarimo kubwira Abakorinto yuko atashobora kubabera umutwaro ababwira kumutunga cyangwa ababwira hari ibyo abasaba bitandukanye n'abita abakozi b'Imana uyu munsi wa none basaba abantu ibibatunga basaba bakabantu ibiguzi kugeza ku bantu bari kuri za YouTube bishakira za views bavuga yuko bakora ubutumwa bwiza barimo gukora umurimo w'Imana nyamara bishakira za views bishakira udufaranga cyangwa se amafaranga simbizi aturuka kuri YouTube bitanga aba bose biyitirira umurimo w'Imana nyamara Pawulo we ntabwo yarateye atyo Pawulo n'abandi bakoraga amanywa n'ijoro iryo somo twararibonye bakoraga amanywa n'ijoro bibabaza kugira ngo babone ibibatunga batagira umuntu n'umwe babera umutwaro none hano rero arashaka no kuvuga ngo bashyiremo difference itandukaniro ry'abiyitirira yuko ari intumwa za Kristo ariko ibyo nkora nzakomereza kubikora kugira ngo nkure urwitwazo ku bashaka impamvu yo guhamya ko bameze nkatwe mu byo birata bene abo ni intumwa z'ibinyoma ni abakozi bariganya bigira nk'intumwa za Kristo bari abantu biyita abakozi b'Imana nyamara badatuma abo babwiriza badahinduka batababwira iby'umuzuko wa mbere ahubwo bababwira iby'umuzuko wa kabiri bategurira abantu iby'umuzuko wa kabiri Pawulo umva ukuntu yabavuze bene abo ni intumwa z'ibinyoma ni abakozi bariganya bigira nk'intumwa za Kristo kandi ibyo si igitangaza kuko na Satani ubwe yihindura nka marayika w'umucyo abantu bigize abafana abantu bahindutse abafana b'amakorali abafana b'abakozi b'Imana abafana b'ababwiriza abafana abayoboke b'amadini runaka umva mwitonde kuko hafi ijana ku ijana niba atari ijana ku ijana kugira ngo umusantifike ntabwo nshobora gukora kuvuga ngo ni ijana ku ijana ku ijana ku ijana nta nubwo ribaho ariko hafi ijana ku ijana
yabari ya bose mwirirwa inyuma yabari ya birirwa bababwiza babakuruza kare mikeza yabari ya babizeza ibitangaza ndetse rimwe nemwe bakanabikora umva na abakozi ba Satani nyamara biyitirira abakozi ba Kristo bigira nk'intumwa za Kristo ariko ni umuntu akubwira ko ari intumwa ya Kristo uje ugendurewe uko intumwa za Kristo zabagaho urebe niba ariko abayeho urebe ubutumwa bwiza intumwa za Kristo zigishaga urebe niba aribwo yigisha kandi byo si igitangaza kuko na Satani ubwe yihindura nka marayika w'umucyo bakora nk'uko Satani akora na Satani ubwe ajya yigira nka marayika w'umucyo nuko rero ubwo bimeze bityo ntibyaba igitangaza kugira ngo abakozi be abakozi ba Satani ariko bita abakozi ba Kristo abakozi be nabo bigire nk'abakozi bagabura ibyo gukiranuka iherezo ryabo rizahwana n'imirimo yabo ni imperuka bategereje imperuka kimwe nuko babakangurira gutegereza imperuka mu byahishuwe muzarebe Satani ngo azabohorwa igihe ngo kumara igihe gito ngo hanyuma ayobye abari mu isi abahamagarire kujya gute kujya kurwanya umurwa wera abana b'Imana itorero kandi itorero rya Kristo rishanwe na Kristo mu mana ntabwo itorero rya Kristo ari ibingibi birirwa bubaka ku madeni mu matiku biriya ntabwo ari amatorero ni n'amaproje y'ababikora mu nyungu zabo itorero rya Kristo rishanwe na Kristo mu mana biriya muvuga ngo itorero ngo no hari inkuru njya mbona zikantera agahinda kwaje kuno kumuntu umuntu avuze ngo none ngo itorero ngo harundi mu daimon waje mu itorero ngo harundi mwuka wa daimon waje mu itorero ibyo bintu byinjijwemo n'imyuka ya daimon ntabwo ari itorero ni indiri y'abadaimon babaje bakisanga babisanga n'abadaimon babasanze bagenzi babo reka twihute dusoze ku isomo riboneka mu byahishuwe igice cya 20 igice cya 20 guhera ku murongo wa 4 kugeza kwa 6 wa 4 kugeza kwa 6 baravuga ngo mbona intebe z'ubwami mbona bazicaraho bahabwa ubucamanza kandi mbona imyuka y'abaciwe ibihanga babahora guhamya kwa Yesu n'ijambo ry'Imana aribo bataramije ya nyamaswa cyangwa igishushanyo cyayo kandi batashyizweho ikimenyetso cyayo barazuka bimana na Kristo imyaka 1000 iki kintu cy'ikimenyetso cy'inyamaswa ndumva ari cyo tugomba gukurikizaho ejo urumva bimana na Kristo imyaka 1000 imyaka 1000 bivuze ubundi ni imyaka itagira myinshi ni imyaka myinshi ntabwo ari 1000 kuko ntabwo Imana ibara 1 2 ni imyaka myinshi cyane rero uko ukijijwe uko uzutse umuzuko wa mbere uko wakiri ubutumwa bwiza uhita wimana na Kristo winjira mu bwami bwa Kristo winjira mu bwami bwa Kristo kuko Yesu Kristo azutse yaravuze ngo nahawe ubutware mu ijuru no mu isi ariko abatizera barakibaza ko Satani ayobora isi kubera yuko ari ubayobora niwe mwami ubayobora niwe mwami babona bifuza yuko Yesu ngo aza gutegeka isi bazi yuko ngo Yesu azaza gutegeka isi ku munsi w'imperuka no Yesu yaravuze ngo nahawe ubutware mu ijuru no mu isi ku bana b'Imana ibyo ngibyo birasobanutse
Yesu Kristo niwe mutware w'ijuru n'isi. Ariko kubatizera bakomeje guhera mu rungabangabo. Bakomeje guhera mu nyigisho zibangisha ubwami bw'Imana. Bakomeje guhera mu buyobe bayobijwa n'abari abantu biyitirira intumwa za Kristo kandi ari intumwa za Satani bafite umwuka uyobya muri bo. Twari tukiri ku murongo wa kane nibyo mbona intebe z'ubwami mbona bazicaraho bahabwa ubucamanza kandi mbona imyuka y'abaciwe ibihanga babahora guhamya kwa Yesu n'ijambo ry'Imana aribo bataramije ya nyamaswa cyangwa igishushanyo cyayo kandi batashyizweho ikimenyetso cyayo. Ikintu kibabaje ni nuno mubare cyangwa se uno iki kimenyetso cy'inyamaswa abanyedini baragitegereje ntabwo bazi yuko cyamaze kuza. Kandi kera cyane abatanditswe mu gitabo cy'umwana w'intama baba banditswe mu gitabo cya Satani. Abatabarizwa mu bwami bw'Imana cyangwa ubwami bwa Kristo baba babarizwa mu bwami bwa Satani. Abo ngabo rero nimero matricule zabo zose ziba ziri identite yabo ni 636. Abana b'Imana bafite ikimenyetso cy'Imana ariyo maraso ya Kristo. Ni amaraso ya Kristo. Nyamara abo kwa Satani bafite ikimenyetso cya Satani ariyo mirimo, aribyo byaha, aribyo gukora ibibi, kugendera mu bwenge bumenyekanisha icyiza n'ikibi. 636. Ntibazakubeshye. Biriya bintu bababwira ni ikinyoma. Ntabwo hazagira igihe abantu bashyirwaho ngo zakashe ngo mu kiganza cyangwa ngo mu ruhanga. Mu kiganza bivuga imirimo, mu ruhanga bivuga mu ntekerezo. Abafite ubushitani muri bo, mu ntekerezo zabo, abafite abayoborwa n'umwuka uyobya, abo ngabo barangiza bakabigaragaza mu mikorere, mu byo bakora, mu bikorwa byabo bya buri munsi. Nubwo babyihana, barabyihana bakongera bakabisubiramo. Kandi kubyihana si cyo kibazo, kuko n'ubundi ntabwo iyo wihana ibyo wakoze ntabwo biba bivuye mu ntekerezo zawe. Nicyo kibazo. Ikibazo ni isoko. Birakomoka he? Wabikoza bikomotse he? Inkomoko yabyo nicyo kibazo. Imizi y'igiti nicyo kibazo. Ntabwo ikibazo ari imbuto kera. Iyo avoka iyo imaze imyaka itatu itera, ariko baravuga. Ushobora kumara imyaka itanu avoka, nta avoka n'imwe yeraho. Ariko kiba ari igiti cya avoka. Uramutse rero ikibazo ari avoka, udashaka imbuto za avoka, arandura igiti. Nicyo Yesu Kristo yakoze. Yesu Kristo ku bana b'Imana araza akarandura icyaha muri bo. Ntabwo bakomeza kubaho babanye nacyo ngo bagitsikamira, ngo barwana nacyo, ngo bakibangamira, bigenge se. Oya. Iyo gihari anytime. Kandi nubwo kitakwera imbuto. Abanyabyaha badakora ibyaha n'ubundi ni abanyabyaha. Abanyabyaha babandi bizamuka mu mitima yabo bagatokesha n'ubundi ni abanyabyaha. Ni abanyabyaha kimwe n'abera imbuto nyine zikagaragara. Mbona intebe z'ubwami mbona bazicaraho bahabwa ubucamanza
kandi bona imyuka yabaciwe ibihanga babahora guhamya kwa Yesu n'ijambo ry'Imana aribo bataramije ya nyamaswa cyangwa igishushanyo cyayo kandi batakizweho ikimenyetso cyayo barazuka bimana na Kristo imyaka igihumbi. Umuzuko wa mbere twabibonye ko abari barapfuye bazutse ku munsi Yesu Kristo ajya ku musaraba. Kiriya gicitsi cyabaye cyakingwa ibituro by'abera babonekera abantu twabibonye. Nyamara Yesu yari yabwiye Marita aramubwira ngo unyizera niba yarapfuye azongera abeho. Unyizera ukiri muzima ntabwo azapfa. Nta muzuko ategereje wundi. Yarazutse kuko Yesu Kristo nyine agenda azura. Niwe bugingo. Agenda atwuzuza ubugingo bwe. Agenda duha ubugingo bwe. Agenda duha ubugingo bwe. Agenda twuzuza bwa bugingo twatakaje kubera icyaha. Agenda atwuzuza ubugingo bwe. Akuramo icyaha agashyiraho ubugingo bwe. Icyaha kirahava hakinjira umwuka wera akongera akaduhumekeramo umwuka w'ubugingo tukabugingo buzima nk'uko yabikoze kuri Adamu bwa mbere amurema. Tukaba tutakiri abantu b'igitaka gusa ahubwo tukaba abantu bafite ubugingo muri twebwe. Abo ngabo rero ntabwo bategereje imperuka. Abategereje umunsi w'imperuka n'abatarigeze bazuka bazazuka ku munsi w'imperuka bahite bacirwaho iteka. Reka turebe, dukomeze turebe. Ari bataramije ya nyamaswa cyangwa igishushanyo cyayo kandi batashyizweho ikimenyetso cyayo barazuka bimana na Kristo imyaka igihumbi. Imyaka igihumbi n'imyaka nyine itagira iherezo. Ubwo uwo ni imyaka myinshi cyane tudashobora kubara. Uwo ni wo muzuko wa mbere. Abapfuye basigaye ntibazuka iyo myaka igihumbi itarashira. Ni abapfuye ryari? Ni abapfuye cya gihe muri rwa rupfu rwazanywe na Adamu. Ni abishwe n'ibyaha. Ba bandi bapfuye urupfu ruterwa n'ibyaha kuko Imana yaravuze ngo umunsi mwareko cya giti muzapfa. Twakiriyeho rero turapfa Yesu Kristo azazura abantu. Abanze kuzuka rero kuzurwa na Yesu Kristo bagakomeza bakibera mu mirimo bagakomeza bakibera mu nyigisho z'idini bagategereza imperuka. Wumva icyo bivuga hano? Wumva icyo bavuga ngo uwo ni wo muzuko wa mbere. Abazutse umuzuko wa mbere ni ukuvuga ngo bimanye na Kristo imyaka igihumbi, imyaka myinshi tutazi uko ingana. Abapfuye basigaye ntibazuka, cyangwa se abapfuye basigaye hari abavuga ngo hari abiyita abasigaye. Ariko Mana mujye musoma biri, abapfuye basigaye ntibazuka, abatarazutse umuzuko wa mbere iyo myaka igihumbi itarashira. Ufite umugabane wo kuzuka kwa mbere arahirwa kandi ni uwera. Urupfu rwa kabiri ntirubasha kugira icyo rutwara abameze batyo, ahubwo bazaba abatambyi b'Imana na Kristo kandi bazimana nayo iyo myaka igihumbi. Iyo myaka igihumbi. Ni ukuvuga ngo abantu batabarizwa mu gitabo cy'umwana w'intama, abantu batigeze bandikwa mu gitabo cy'umwana w'intama, abantu batavutse ubwa kabiri, abantu batapfuye urupfu rwa mbere, abantu batazutse umuzuko wa mbere, abatari abana b'Imana, abatibona gutyo, abategereje kuzagirwaho, ntabwo bizabaho.
ubutumwa bwiza buvuga ibintu byarangiye. Sibyo? Ubutumwa bwiza buvuga ibintu byarangiye. Abantu bataranesha Satani, abantu bataranesha Satani nkuko tubibona mu gice mu byahishu gice cya 12 umurongo dukunda gusoma, gice cya 12 mu murongo wa 11 havuga ngo umurongo wa 11 bavuga ngo nabo bamunesheshe amaraso y'umwana w'intama n'ijambo ryo guhamya kwabo ntibakunda amagara yabo ntibanga no gupfa. Abantu batanze gupfa, abantu bemeye bagapfa, bagapfa urupfu rwabo rwo muri Kristo Yesu. Abantu bataruhuke muri Yesu Kristo, abantu batanesheje Satani bamunesheje amaraso ya Yesu. Banesha Satani bamunesheje igisirimba, banesha Satani bamunesheje amasengesho, banesha Satani bamunesheje kwiyiriza, banesha Satani bamunesheje kureka ibi bagakora ibi, kureka kurya bakakora ibi, banesha Satani bamunesheje kuva mu idini rimwe bakajya mu rindi. Abo ngabo bategereje umuzuko wa kabiri, kandi umuzuko wa kabiri ni urupfu rwa kabiri, ni ukurimbuka, niyo mperuka. Abantu bababwira ngo mwitegure. Igice cya 13 ku murongo wa 8 haravuga ngo mu byahishuwe, haravuga ngo abari mu isi bose bazayiramya ya nyamaswa, umuntu wese izina rye ritanditswe mu gitabo cy'ubugingo cy'umwana w'intama watambwe uhereye ku kuremwa kw'isi. Guhera ku kuremwa kw'isi abana b'Imana banditswe mu gitabo cy'umwana w'intama, bakizwa n'amaraso ya Yesu, batsinda Satani bamunesheje amaraso ya Yesu. Ntabwo ari imirimo. Abo ngabo batanditse mu gitabo cy'umwana w'intama baramyo nyamaswa uko byagenda kose. Nta yindi obusiyo yabihari. Umwami wabo ni Satani. Turagenda duhita dusoreza muri wa murongo dukunda, tuzakomeza tugakunda, uvuga ku kiruhuko cyangwa se ku gupfa kwacu kwa mbere. Igice cya 14 ku murongo wa 13 baravuga ngo numva ijwi rivugira mu ijuru rimbwira riti andika uti uhereye none hahirwa abapfa bapfiriye mu mwami wacu. Umwuka nawe aravuga ati ye ngo baruhuke imihati yabo kuko imirimo yabo ijyanye nabo ibakurikiye. Abakigishwa gukora kurushaho gukora ngo kugira ngo imperuka izasange biteguye cyangwa se ibihembo bizabe byinshi cyangwa bizagende gute. Abantu batararuhuka uko kuruhuka ko mu byahishuwe gice cya 14 umurongo wa 13, nta kindi bagomba gutegereza, bagomba gutegereza imperuka nyine. Mukomeze muyitegereze, mwongere muyitegereze, muyitegure, ariko nta kizi izazana kurimbuka. Ni umunsi w'umwijima nk'uko twabibonye muri Yesaya, ni umunsi utwika nk'uko twabibonye muri Amosi, ni umunsi uzarya abanzi b'Imana nk'uko twabibonye mu Baheburayo 10:26. Imana iturinde umuzuko wa kabiri. Abumvise ubu butumwa, mumenye neza yuko umuzuko wa kabiri cyangwa se imperuka babwira byandi bavuga ngo imperuka iraje ngo musenge cyane ntacyo bimaze. Niba mutarapfanye na Kristo ntacyo bimaze. Niba mutararuhukiye muri Yesu Kristo ntacyo bimaze. Uko mwasenga kose. Imana tugire neza iturinde mu buryo bwose mu izina rya Yesu. Amen.